Hello guys, iyi video tuyikoze turimo gusubiza umukunzi wacu witwa Havugimana Filemo, aho yari yatubajije ikibazo kigira giti: "Ese inkoko itangiye gutera igi irya ibiryo bingana iki ku munsi?" Iyo video akaba ariyo yongeye kumusubiza iyo comment, iyi video ikaba iri gusubiza comment yiwe. Inkoko irimo gutera ikenera kurya ku munsi ibiryo bingana na garama hagati ya 110 kugera ku 120 ku biryo irya bya buri munsi. Ubwo aho ni ku nkoko imwe. Uzakuba n'umubare w'inkoko ufite kugira ngo umenye ibiryo uzajya ugabura ku munsi. Ibi biryo uzagabura bigomba kuba bikungahaye kuri zino ntungamubiri ngiye kukubwira: poroteyine ingana na 16 kugeza kuri 18. Iyi poroteyine ifasha mu gutunganya amagi. Igakenera kalisiyumu ingana na 3 kugera kuri 4% by'ibiryo iri burye, ifasha mu gutunganya igishishwa cy'igi. Igakeneramo vitamini n'imyunyungugu bifasha mu gutunganya imibereho myiza y'umubiri w'inkoko. Inama naguhereza: jya ukurikirana umenye ko buri nkoko irya garama yagenewe ku munsi kugira ngo zibashe kuguha umusaruro uhagije. Gira aho zinywera amazi, aho zizajya zinywera amazi asukuye. Ikindi kandi, nubona harimo izirwaye cyangwa se izidatera amagi neza, zitaguha umusaruro ku buryo bukwiye, uzamenye ko hari igihe yaba nawe ari bwo bwa mbere wari ugeze hano. Kora like, share, subscribe, ushyire muri comment nawe icyo ukeneye ko tuzagukoraho.